Reka twongere tubashimire bakunzi bacu, bakunzi b'Urumuri TV bari hirya no hino babana natwe, batajya badutenguha mu gihe icyo ari cyo cyose tubana natwe. Imana ibaho umugisha. Reka ngushimire wowe kandi ufunguye iyi video kugira ngo ubashe kureba ibiyirimo. Ibirimo ni ugushima Imana, ibirimo ni uguhimbaza Uwiteka, tuvuga imirimo n'ibitangaza Uwiteka ashyira ku buzima bwacu. Imana ishyira byinshi ku buzima bwacu bikwiye gutuma twishima. Hari ibyo wita ibigeragezo, hari ibyo wita intambara, hari ibyo wita ibikugoye, hari ibyo wita ibyakunaniye. Nyamara ibyo ubona ari ikibazo kuri wowe, hari abandi babibuze, hari abandi byabera ibisubizo, hari abandi byabera umugisha, bagashima Imana, bakayihimbaza. Hari ndumva gishobora kuba ari igitekerezo naherutse kumva mu minsi ishize ngo umuntu ngo abana baramunaniye, bamaze kumunanira aravuga ati kubera ko abana banjye mbabwira ntibumve, kubera ko abana banjye mbagira inama ntibanyumve, ubu reka mfate umwanzuro njye kwiyahura. Aravuga ati mfashe umwanzuro wo kujya kwiyahura kubera yuko abana nabyaye barananiye. Arangije afata inzira aragenda ajya kwiyahura. Ageze aho yagombaga kwiyahurira ngo hari ku ruzi, aricara akajya yibaza ngo ese ubu ndiyahura koko? Nawe tekereza ko yari ari kubyibazaho. Mu gihe acyicaye ari gutekereza ngo ese ubu ndiyahura, ngo agiye kubona abona mugenzi wari wicaye hirya nawe ari kwibaza, ngo aramubaza ngo ese ko wicaye aho ngaho. Aramubwira ati impamvu nicaye aha ngaha byanyobeye, abanza kumuhisha. Bigeze aho riza kumucika aramubwira, aramubwira ngo impamvu nicaye aha ngaha ndumva nshaka kwiyahura. Se kubera iki ushaka kwiyahura? Narabyaye nzara abana, ariko abana barananiye, ndumva nkeneye kwiyahura, nkava mu nzira nkabareka, nkabaha umudendezo, nkabaha ibyishimo. Nyine aramusobanurira byose, mubwira tugiye kwiyahura kubera abana. Tariko njyewe naje ngiye kwiyahura kubera ko umuryango wanjye nziza ko nta bana ngira. None wowe ugiye kwiyahura kubera yuko abana bakunaniye? Icyo wita iki nkivugiye yuko icyo wita ikibazo cyawe hari ubwo ushobora gusanga hari abandi ari igisubizo kuri bo batabashije kubona icyo gisubizo. Hari ubwo uvuga ngo ubu buzima mbayemo burananiye, ubuzima mbayemo bumbereye ikigeragezo, ariko nubwo uri kubitekereza gutyo wongere uzirikane yuko hari undi ako kazi uri kuvuga kakubereye ikibazo. Hari undi wicaye umaze imyaka ashaka akazi yakabuze, yarakabuze. Hari abantu bicaranye amadiplome babuze akazi, hari abantu bafite imbaraga bicwa n'inzara atari uko batagashakishije akagashaka kakabura. Kuba waramutse unyumva nabyo ni umugisha. Hari impamvu nyinshi zikwiye gutuma ushima Imana utarebye ku bibazo ufite. Ibyo bibazo ufite ni byo koko, ushobora no kubishakira impamvu zituma ibibazo byawe byakumvikana, ariko kuba undeba nabyo uzirikane ko ari imbaraga z'Imana. Kuba unyumva n'amatwi yawe nabyo uzirikane ko ari imbaraga z'Imana. No kuba ubonye icyo wandeberaho ufite telefone, smartphone, kuba wicaye kuri computer,
kuba wabwirebe no kuri telefone y'umuturanyi wawe nabyo uzirikane ko ari imbaraga z'Imana. Ntabwo dukwiye kujya twirirwa muri za mpaka z'amatorero cyangwa z'amadini runaka aduhatira kujya aho basengera kugira ngo tujye gushaka Imana. Imana nawe urayifite aho mu rugo iwawe, aho mu cyumba ubamo, aho ukorera akazi. Ushobora gufata umwanya ugasenga ukabwira Imana ngo Mana nanjye ndashaka gusabana nawe, Mana nanjye ndashaka kugushimira imirimo n'ibitangaza wakoze ku buzima bwanjye. Ese wumva ukangukiye kuba washima Imana cyangwa wumva ibyo ibiba ku buzima bwawe ari ibintu bisanzwe? Ese wumva washima Imana? Hari iyo ujya wumva washima Imana ko Imana yakugize umuntu byibuze itakugize inyamaswa? Hari igihe dukunda kubivuga tukabivuga mu magambo asanzwe, ariko no kuba uri umuntu yaragumekeyemo umwuka wayo w'ubugingo nawo ni umugisha. Nawo ni umugisha kuba uriho, kuba uvuga, kuba utekereza, kuba ureba, kuba uganira, kuba washobora kugenda ukavaho mu rugo ukajya ku kazi, waba nubwo waba ufite ubumuga burya kuba ufite ibintu byinshi byo gushima Imana, kubera yuko nubwo waba umugaye abapfuye ubarusha agaciro, ntabwo mbagereranyije n'abapfuye, kubera yuko ashobora kuba yarapfuye ari ikirangirire, azi gukina, azi kwiruka, azi kugenda, uwo nguwo igihe kiwe kikarangira. Nonaha ufite ijambo kumurusha, kandi naho waba umugaye, waba ufite ubumuga runaka, utabasha kugenda, utabasha kureba, utabasha kuvuga, ubuzima Imana yagutije bwo kubunyumva, ubuzima Imana yagutije bwo kubundeba n'ubutumva, ukwiye kubushimira Imana. Reka ngushimire nshuti yanjye, reka ngushimire muvandimwe, reka ngushimire yuko wakomeje kubana natwe ushaka ibiganiro byacu byo ku Rumuri TV. Wakanda subscribe kugira ngo uko dushyizeho ikiganiro uzajye uhita ukibona. Dufite byinshi byo gushimira Imana, dufite byinshi twayivugaho, ariko nawe uzirikane ku buzima bwacu. Ni channel yitwa Urumuri TV, njye nitwa abari kumwe Azarias.